kandi ifite agahinda abo mwarogesheje ngo batazazamuka ngo babarute abo mwicishije bagapfa mu buryo bw'umubiri imana irashe kandi ntabwo izongera tarabonekire imana yabahaye amahirwe yo kwihana murabyanga ibaha amahirwe yo kugaruka murabyanga ariko urupfu ruraje kwa mu pasteur we urupfu rurakuzuye wamuvuga butumwa urupfu rurakuzuye wamuhanuzi we imana irakuburira kaje ukabaha ngo ukabwira abantu ngo mubazabure ubwenge ndakumva mana igihe imana ije kubarana nawe ibyo wakoreye imana igiye kubishyira ku mugaragaro wa musambanyi we w'umuhanuzi ubikorera mu bwinshi ukabanga ba diaspora batakubaho uwiteka noneho ibyo wabonye kari agatonyanga uwiteka azanye noneho indwara ikomeye ku buzima bwawe ugiye kujoga inyo ndimo ndakumva je ugiye kujoga inyo ugiye kujoga inyo hari abagukunda benshi ariko ugiye kujoga inyo igihe wabeshye abana b'imana igihe wiciye abahanuzi ukajya mu bakozi bagiye gucisha imbaraga muri uganda wagiye gucisha imbaraga muri uganda yemwe uteza abantu urakoze kumbwira ibindi papa wasenye ingo nyinshi z'abana b'imana ubateza umwuka wawe wakuye uganda usenye ingo utandukanya abantu ariko uwiteka avuganye nanjye muri aka kanya aravuze ngo igihe cyabo kirarangiye ele tangone talabone igihe cyawe kirarangiye kubera ko uwiteka arihagurukiye ahagurutse mu ntebe yayo imana iravuze ngo ni imana ivuga bikaba yategeka bigakomeye muri aka kanya imana irivuze ije ku buzima bw'abanyarwanda kuko ntabwo ubu byose imana ishaka gutangiza mu rwanda ishaka gushyira mu rwanda ntabwo ishaka ko abanyabyaha bazabubonaho iyaba mwabimenyaga mwahindukira iyaba wabimenyaga wagarukira imana witeka afite imbabazi igihugu cy'u rwanda witeka afite imbabazi abapasitoro bari bashaka kwamamara bakoresha ibitangaza bakabeshya ngo bagurutse ibirema bakabeshya ngo bakabeshya ngo kandi bakuye imbaraga mu bapfu igihe cyawe witeka yari yarabahaye kirarangiye witekaje kubarana namwe witekaje kubarana namwe kandi ibi bintu ntabwo biri burenze igihe witeka araje aje kubigaragaza kandi vuba ndabona imva nyinshi ibitungo by'abantu benshi ariko witeka arakuburira muri aka kanya ngo wongere ugarukire uwiteka enele tangone kita sebone yose nini kita yabona imana igiye guhindura u rwanda igihugu cyo kwifuzwa mani ishimwe igiye guhindura imihanda igerekeranye mu kirere mugiye kuyibona mugiye kubona imihanda igerekeranye imana izanye iterambere rirenze mu gihugu cy'u rwanda nk'uko abantu bifuza amerika niko abantu bazajya bifuza igihugu cy'u rwanda kuko imana itanze eretanoma ikimara gucisha umweyo muri abo bantu n'ibikuta yavayaka turakumbuwe eretangone na kitange nesitabo eretangone nekitaste kitaraboneyansi iyo witeka bivuganye nanjye aya magambo aravuze ngo aje kubaka ibikorwa remezo mu gihugu cy'u rwanda kubera ko hari abantu banihiye uwiteka hari abantu imana yabwiye amasezerano hari abantu imana yabwiye ko izabatuza muri iki gihugu kandi banezerewe witeka rero araje muri iki gihugu kandi hari icyo ashinzwe tangone mone abakozi bose bagiye gutaha witeka ariyiziye kandi aje kurema ibifatika mu nzahare hari inzahare z'abamama ubugingo tv wani
Reka tubasuhuze cyane nshuti bavandimwe tubifurize amahoro y'Imana tubifurize kugubwa neza cyane tubifurize kugubwa neza rwose mwebwe abakunze gukurikirana ubugingo TV 1 none aha turimo turavugana ngiyewe ndabakiriye muri iki kiganiro reka ngusabe wowe wegereye agatebo gakurure ugateru banze wicaze yombi wumve neza rwose ko wicaye uterereye nta kikwahagiza hanyuma tuganire kuko aba bagabo uko ari babiri uri murabona kuri kamera zacu ni ibivumbikisho kandi uyu mwanya bigiye gutwika bigiye kotsa ivumbi rigiye gutumuka ntabwo ari ka gatwiko kamenyerewe ku ma social media ahubwo ndimo ndavuga ko ari barutwitsi bagiye gutwikira abadayimoni n'abazimu n'amashitani n'amashitania he uti none se twe tugukurikirana twaba tufite amazi ndeka wapi mwebwe murabera mwarejejwe rwose mwatoranijwe kera ahubwo uyu mwanya hari ibyo tugiye gusambura mu kirundi niko bavuga reka nakire bene data ariko ngusabuze gutangira iki kiganiro nutangira iki kiganiro wihanganuze kugisoza kuko aba bagabo bene data mubona nukuri kose ndabihamya neza ko muri uyu mwanya amashitani ahuye nakaka reka mbaze mbasuhuze yesu ashimwe bagabo bene data yesu nahabwe icyubahiro hiyegereze mikoro ariko Ferid nta kibazo umeze neza ndashima imana yera yo mu gihugu cyo mwijuru harya ko nkunda kukubona kenshi YouTube channel yawe yitwa ngo iki yitwa Ferdinand TV Show Gospel hacaho ijambo ry'Imana hacaho ijambo ry'Imana rwose yego abantu b'Imana hanyuma mpera mikoro uwo mugabo nawe uri buryo bwawe ibumaso bwawe nako ndabashuhuje mwese aba mu Rwanda no hanze y'u Rwanda yego imana ibaho umugisha kandi umugisha urimo buri kimwe cyose ushaka amazina ni profete tsiyene turamenyeranye muri hanze yego ariko ndabona utangiye utishimye niba wasomye comment simbiza comment ndabona abapagani bayamukuntuka cyane ariko nyine nubundi ntago ari ngombwa ngo munyemere kuko mfite uwanyemeye ariwe Kristo wenyine ndashaka kandi n'abanyemera bankunda Imana ibaho umugisha naba ngabantuka Imana ibahagakize bahinduke ndashaka ko mwabagabo mwe mbasengera hanyuma nkababwira ikintu maze iminsi nkorera ubugenzuzi Uwiteka Mana habwe icyubahiro turakurageje muri iki kiganiro igihe cyisarura gishije abakozi bose bazata Kristo Yesu Nazareti Mana ishimwe amen haleluya bagabo bene data Etienne ndetse na Ferdinand maze iminsi nkora ubugenzuzi ntangiye mvuga ikintu cy'amakomenti ariko uziko nagiye ngerageza kugenzura ngasanga izi komenti zitangwa na bagenzi bacu tubana kuri aya ma YouTube yego mpera mikoro wowe uje vuba nturamenye ibyo ari byo ariko uragenda ukubitira mu kico nta gukenguke wumve Ferid ikintu maze kubona yego bibiliya ivuga abagabo bibigwarye yego ikavuga naba abagore be babapapa yego ariko reka nkubwire njya mbivuga keshi nta gihe ukuri kuzigera kwimwa intebe ushobora kuyikwaka ariko kuragaruka kukongera kwicara kuri ya ntebe yego niyo mpamvu aba bene data rero abangaba aba bene mama impamvu babikora yego nuko batari mu tutari mu murongo umwe kuko babaye bene data mu byukuri ntabwo batinyuka gukora ibintu gukora ibyo bakora ni bene nde imirimo bene se satani bene gahini nabase satani abase satani niyo mvugo bibiri koresha yego rero iyo tugiye kuri aba bantu bandika izi comment bibwira ko bari gukora neza yego akesha abantu baba bavuga ngo ariko ngo kukingo abakozi b'Imana basenyana yego ntabwo twe dusenyana umuntu wanditse comment ase ansebya ntabwo ahubwo ari gusebya nje ahubwo ari gusebya Imana indimo yego yego ariko twebweho icyo tutumbiriye yego nuko abantu b'Imana bamenye ukuri yego bibiliya iravuga ngo abazi Imana yabo bazakora yego ngo nibamara gukomera bakora ibyo butwari yego reka nkubwire muvandi iki nicyo gihe Imana igiye gukoresha iby'ubutwara abantu bahamije Imana by'ukuri amen
kubera ko ari byo badusebya ariko wo imana izagize ihe yego ihe kivanaho yego kuko imana nana rimwe izigera ihagarara ngo ishyigikire umupfapfa yego nana ubwo imana izigera ishyigikira umunyabyaha ahubwo izajya inkoresha nze mu cyahe yego Feridi hari umuntu ufite email yitwa ngo Nyirahabimana Chantal yego iyi email y'uyu muntu witwa Nyirahabimana Chantal nasanze ikunda kuzenguruka ku ma YouTube channel menshi yego ariko nsanga nta munsi n'uyu iyi email yitwa Nyirahabimana Chantal igitanga comment atari bitutse nakoze ubugenzuzi n'ubushakashatsi nsanga ni email imwe muri email z'aba YouTubers bagenzi bacu bafite amacano bajya bahindura bakiyoberanya kuko bazi yuko nyine ntibakeneye kutumenya bakeneye kuturyarya twajya duhurira hangaha bagaseka bati Yesu ashimwe Feridina ariko mukanya ari buze guhindura akinjira muri comment akaguha amabere ya mukecuru yego ibi bintu mubibona mute Feridi Teo yaravuze yararirimbye yego yegereza mikoro uzagenda ubisimbuka uzagenda ubabanaho bazajya bagucukorera imva imana na izi zisibe imana ndagirambira uyu nguyu nyira haba imana Chantal wowe ntumubona se kuri cano yanjye yego yaranzengereje ariko ndagira nkubwire hari imva imana yasibye ku buzima bwacu inshuro nyinshi twebwe turi mu muhamagaro Hallelujah. Barahamagawe n'Imana. Nta muntu waduhamagaye. Niyo mpamvu ibyo twebwe turatwite. Yego. Ibyo dutwite rero Imana irabiduhaye ibiri mu kugira ngo tubigaburire abantu. Yego. Kandi Imana ibiri iravuga ngo nabwo ibyo kurya by'iki by'Imana. By'abana. By'abana. Imana igaburira ingo. Ntabwo wabigaburira imbwa cyangwa ibivuze neza. Ntabwo kurya by'Imana ugomba kubijugunyira imbwa. Sibyo. Yego. Ntabwo wabihimbwa. Bivuze ngo twebwe ibyo turi kugabura. Yego. Ni by'Imana. Yego. Byacu. Kandi biribwa n'abana. Biribwa n'abana. Bivuze ngo rero twebwe. Yego. Dukomeje tuzakomeza guhamya Imana. Yego. Reka nkubwire aka kantu kumeneza. Nzavuga Imana kuko niyo yampamagaye. Urumva? Nzavuga Imana ninshaka nzapfe. Yego. Kubera ko ubutumwa bwiza bugerageza nyirabwo. Yego. Intumwa. Yego. Yitumwe ubwo butumwa burakugerageza. Yego. Rero niba ubwo butumwa Imana yampaye nje kubuvuga. Ntabwo nzatinya kubuvuga kuko Yesu yaravuze ngo nimuhagarare imbere y'abantu. Yego. Ngo ntabwo muzavuga ibyanyu ahubwo ninjye uzababwira ibyo muzagira ute muzajya muvuga yego rero Nyirahabimana Chantal komeza ubushantari bwa akomeza ubushantari bwa ariko iyo ugiye kureba urumva ko Nyirahabimana Chantal wakumva ko ari umugore ariko ni umugabo none ikintu kizajya kukubwira ko ibintu byazambye umuntu arifata akihindura akiyambika ijipo ariko ibi bingibi nabyo reka ntanga ubutumwa kuri Nyirahabimana Chantal w'umugabo Nyirahabimana Chantal w'umugabo akwiriye kugenderwa ubutumwa kuko ntabwo akwiriye kwigereranya n'abantu b'abadamu abadamu n'abantu b'agaciro n'abantu uyu munsi ni ba mama uyu munsi tuvugana muri leta yacu bari ku kigero cyo hejuru mu myanya y'ubuyobozi kubera ko leta yitegereje isanga aba bantu nabo bagize gute barashoboye rero nta mpamvu yo gushaka kumera nk'aho usuzuguye abamama kumera nk'aho usuzuguye abadamu ngo ubateshe iki agaciro uje kwicara urumva ngo ubateshe agaciro ushake kugaragaza yuko ari abantu uyu munsi tuvugana abadamu usibye no mu nzego ahubwo uyu munsi turabafite batuyoboye n'abarimu beza bigisha abana bacu bakabigisha ubwenge bafite ibintu byinshi bashoboye urumva kera bafatwaga nk'ibindi bintu nk'udutaro bayoza imyanda ariko uyu munsi abadamu dushimire leta dushimire leta yacu yavuze iti ibi bintu ntabwo ari byo urimo urabyumva Feridi
noneho niba wifasha ugafata email yawe ukayikretinga mu mazina y'umudamu kandi uri umugabo kugira ngo ujye uyikoresha wirirwa utuka abantu ku ma YouTube kwe aba banyira Habimana rero n'abandi bose bandika ibikoment by'ibitutsi comment turazikeneye kugira ngo tumenye ibyo twakosora ariko nanone ntabwo twakihanganira comment z'ibitutsi yego yego niba guhereza mikoro ibi bintu bivuge neza izi mere zitukana zitukaba wowe niba uri umukristo uri umukristo oya ugiye kubyica ese umukristo aratukana ntago umukristo atukana nibihane rero banyabihamana bangaba niyo yamabandi ndimo kuvuga muri iyi minsi yarakaye sibyo amabandi nzakomeza kuyavuga mene umuceri wabo ngusuke hasi kuko ibyo binyoma Imana irabihaze sibyo zana comment yubaka umurimo w'Imana oya ikibazo gihari niba ushaka no kutugira inama wandikemo ibyo waduhuguramo kuko turahugurika turaba yego sibyo oya natwe turanakosa ariko turanakosa andika muri comment uti iki kintu hano mwakivuze nabi ubutaha muzakigura rero aba bantu niba koko ari akubonye ikosa na bibiri kivuga bango umuntu ngo wagitwe ngo wagiki mene so numugira ikibazo musange urumva yanditse muri comment akaba ati byagakwiye kugenda gutya hano ukoze amakosa yego nange nakwitekerezaho ariko ubutumwa turi kuvuga ubundi ntabwo turi kuvuga ibyacu bajye bagenda babibwire bari batukana bagenzi babo urumva ntawe ari watubona hanga urumva kuko nta muntu turataka yego icyo dukora niki nukuza tuvuga ubutumwa bwiza Imana yaduhamagariye yego rero namubwiye ngo nakomeza ubushantari bwiye yego oya iryo zina ariko rero ni igitsina gore wakagombye no kuri higi agaciro oya reza nabwo byakunda uyu muntu nibanda ahubwo nibandi uyu muntu nibandi wiyizina yo kwandarika aba mama ngo abasebya abatesha gato abadamu bacu turabavuganiye tujye tuvugisha ukuri turabavuganiye reka nkubwire Ferdinand waruzi ko mu muco w'abadamu n'ukuri ntabwo harimo ari ama comment ubona nta mudamu wakwandika kuri nta mukobwa wakicara ngo yandikire ama comment n'abagabo bamabana ariko bananiwe kuzuza ubugabo aha ubundi oya kwitwa umugabo si igitsina ngo bakubone wambaye ipantaro umugabo ni mu mutwe n'umugore ni mu mutwe niyo mpamvu leta yacu yavuze ngo aba bantu iriya mitwe ntabwo ari inkangara bikoreye babasha kwiga bakajya muri Harvard bakagera n'ahandi kure bakaza bakaba barwiyemeza murimo bagakora bakwiriye gutekerereza abanyarwanda icyabateza imbere ikabiri nibo ba mama aranavuneka oya nibo ba mama bashobora kuyobora igihugu banafite n'indangagaciro z'ububyeyi wabyumvise none rero uyu mwanya tuvugana nta mugore wakicara yandike comment ngo yandike kizira comment yagere ku rwego rwo kwita wakibwa we warutwe we wabipira we nta mugore wabishobora biriya bintu sira n'indi discipline z'abagabo bahereye kera bananirwa ku n'abagabo bafite ububwa muri urumva hari ibintu oya nukuri kose nta muntu oya nta muntu w'umugabo wakagombye kwicara kuri kamera nani kwicara ngo yandike comment yo gutuka mugenzi we noneho uri umuntu w'umugabo ugahagarana na Ferdinand nkakwita imbwa nkakwita ikigoryi nibyo mvuga bizi neza ko ndi kuvuga ijambo ry'Imana hari uherutse kumbwira ngo ndi intumbi reka niseke ariko abantu tuvuga umuntu reka abantu tumbira uba rutumba ngo rungana n'umusozi n'indi sikuri narasetse bibiri ivuga abantu badahugurika yego bameze nk'inka yego bibiri bundi bivuga yego inka ko mu migani biri oya niko bibiri ivuga ndetse hari naho yavuze ngo uwanga guhanwa ameze nk'ufasha imbwa amatwi reba kwicara ugafata imbwa amatwi iyo umuntu avuze inka nabi birambabaza oya ntabwo dushatse kuvuga inka nabi icyo bibiri yari ishatse kuvuga ahangaha nuko atujuje ubumuntu uwo muntu udahugure ugafite ubwenge nk'ubwitungo ariko se reka mbanze mbaza nanone inka kwaho yijyanye ijyayo inkirumvira ariko urumva muri Yesaya haravuze ngo inka zifite imyobo
inka zimenya inka zimenya sebuje n'indogobe nayo ikamenya sebuje yego ngo abana banje ngo ari kabantu banje mbese oya nabwo turi bugoragoze ntabwo turi bugoragoze ahubwo turi buze kugenda dusoma na bene ayo magambo urumva inka imenya nyirayo indogobe imenya sebuja ariko abantu banje ubundi reka mbanze mbaza icyo si igice cya mbere cya Yesaya ariko ko mugira ngo simba nagezeyo ngo nonyeje abana ndabare dore numurongo wa gatatu igice cya mbere haravuga ngo reka mbanze mvuge kabiri umva wajuruwe tega amatwi nawe wasiwe iryo ni ijwi ry'Imana murimo murongo nimuvuge ngo amen kuko Uwiteka aravuga ati nonkeje abana ndabarira ariko barangomera inka imenya nyirayo n'indogo bimenya urugo rwa shebura abisirayeli bo ntibaza ubwoko bwanjye ntibabizi ubwoko bwanjye ntibubyitaho dore wa bwoko bukora ibyawe abantu buzuwemo no gukiranirwa urubyaro rw'inkozi z'ibibi abana bonona baretse Uwiteka basuzuguye uwera wa Isirayeli baramuhararuka basubiza inyuma yego none rero icyo iki cyiciro uvuzemo yego ubona abantu bataraharurutswe Imana bahararutswe Imana ijambo ry'Imana barari hafi ndetse nabiyita abagabuzi b'ijambo ry'Imana neza uravuga ijambo ry'Imana bakaguha amabere y'intuze bakagutuka ngo uri intumbi nari nkivuga kuri ibyo bintu byo guhivugire Feride abakristo ariko nawe baragutuka wowe nta kibazo n'ubundi basanzwe bantuka reka nkubwira aka kantu muvandi reka nkubwira aka kantu ariko dutanga ubutumwa ku ba YouTubers ndugu yango bareke ibintu by'amashyari bareka amashyari bareka inzakano bareka ubwicanyi turatabaza dutabaza Imana yo mu gihugu cyo ishobora byose ikubita itababari ize hano ikubita indyarya ibi bicano by'abantu birirwa babeshya abanyarwanda nakumere mikoro iryo jambo rijemo ibi bicano Imana ibirebe by'abantu birirwa babeshya abantu ngo barahanura ngo nabahanuzi ngo beretswe ngo beretswe ngo nyabugogo ngiragurumanye ngo bigize gute babawe ngo hari inkambi ngo nibiki nzabibabwira ibi bicano dutabaje Imana ishobora byose izi birimbura ibikureho sibyo jambo nakazi kawe twagiye hanyuma ibicano ibicano ibingibi byirwa bibeshya abantu bicara hangaha imbere ngo rwose ngo mbabarire basabana imbabazi batujijisha ariko ubwo iki se cyo cyatumye bagusebira ama video ariko nibashake bazasibe reka nkubwire nibashake bazasibe byagenze we nta wakomata oya tubwire kugira ngo abantu batazajya banavuga ko natwe turi abanyamatiko byagenze bite kugira ngo wowe cano yawe bayisibe nukuri nukuri mbahereza ku ijambo ry'Imana niko gutuma niko gutuma abandwanya ukuri ku ijambo ry'Imana mbaha ubundi mu buzima bwanjye nkoresha ukuri none se bwite tubwire byagenze bite oya tubihorere bene gahini tubihorere tanga urugero kugira ngo abantu batagira ngo tuvuga amati bene gahini byagenze bite kugira ngo ama video nibaje kuri channel yanjye aba Yesu TV barebe ka amashusho batayasibye nyine yasibwe nande ntago nshaka kumuvuga izina ariko oya giye cyo nkeneye ni kimwe twe turimo turavuga amashyari n'uburyarya n'ubugome biba mu ba YouTubers wabyumvise tunakomurusiyo dukoma ingasire uyu muntu ntago nshaka kumuvuga izina izina nta uri ahubwo ahantu ari yicaye nyine izina nta uri kubajije kuko nta nuri kenye bafite n'ubugome katwinjire mu kanya ko kunenga tunenge ariko turanenga umuntu wifata agafata ibigaburwa ibyagakwiye kuba ibigaburwa Imana yamuhaye yego akavangamo umwanda yego agafata izina ry'Uwiteka akaritukisha yego turanenga abantu badahugurika turanenga indyarya turanenga abicanyi abo ngabo n'abicanyi n'inzangano abanyamashyari turabanenga kandi Uwiteka amanutse reka mbivuge nononenye nshizamanga Uwiteka amanukiye muri iki gihugu cy'u Rwanda amanukiye kuri izi mbuga nkoranyambaga kuko amanukanye umujinya mwinshi bicano bisenye oya sha by'abantu babeshya abantu oya ikibazo nawe yawe yabigenderamo ngewe se ndabeshya bajyeho nta kintu kankubwire ikimano yego Imana yo mu gihugu cyo mwiza katwumve Ferdinand
yego igishyigikira ukuri ikaguhagarara ariko iki kinyoma abantu bimitse hano kuri izi mbuga nkoranyambaga abanyeshya ari umuntu kubona umuntu dufite video zimwe akagutera strike urumva ni kibazo gikomeye kandi turi kuvuga ubutumwa abantu bafashe ibintu bakuregatamunera ifoto abantu bafashe ubutumwa bakunda ibiguzi cyane nta nubwo bagifite inyungu z'uko Imana izabaha umugisha kuko bari kuvuga ubutumwa ku macano yabo ahubwo bo icyo bari gukora ni iki bari kwirebera business amafaranga bakura kuri aya macano ariko umwuka w'Imana wahamanya nanjye nuko ibi bitari bumara igihe reka mbibabwire ibi bintu ntabwo biri bumara igihe mbahaye igihe ntabwo biri bumara igihe kuko Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru izanye ikibando kuri aba bantu aya macano mu izina rya Yesu Kristo tuyabuje niba badashobora guhinduka ngo bongere bahinduke bashaka tuvuge ubutumwa dushyize hamwe dufatanyije ahubwo ugatangira ukarwanya mwene so ugatangira ukamugirira ishyari ibi bintu ntabwo Imana iri bubireberere yego ntabwo iri bubireberere niyo mpamvu Uwiteka amanutse ako biteye agahinda mwabavandimwe mwe reka mbanze mbwira aba bahanuzi hano hangaha bagenzi banje bene wacu nimushake mwisubireho sibyo mwimwe muragaragaza imbuto mbi umva bisubireho umuhanuzi agira ishyari umuhanuzi agira ishyari ni bene gahinda ubwo namabandi nzahora banyarwanda mureke tubabwire ukuri fata bibiliya usome niba gusoma bikunaniye usenge naho ibindi byose no gukubeshya abikije nabo ntabwo bagikeneye gusenga ntabwo bagikeneye ibintu byo gusenga ah muri rusange ngiyewe ndanenga n'abantu okay ishusho y'ubukristo muri rusange imaze kugenda yangirikara ntabwo ngiye kukubeshya kuko iki gihe cyanone abantu barimo bararaguza ibyitwa gusenga bisiga bimeze nko guterekera abantu nibagishaka gusenga aho umuntu aguhamagara ngo ndeberamo arwamamagaye ejo hari ikintu nshaka gukora ngo ariko ngo banzu ndebe reka ngubwire abantu ubundi umukristo agizwe n'iki agizwe no gusenga yego iyo gusenga kwatakaye ntabwo ubukiri umukristo kuko Yesu ibintu byamurangaga Yesu ni ugusiga intumwa ze akazamuka akajya gusenga yego ubundi twe Kristo se siwe tutari ikirenge muke twitwa ba Kristo kuko twizeye Kristo akaba muri twe urumva rero umuntu wese watakaje gusenga na abantu rero bagira ngo kuba umukristo abantu bagira ngo kuba umukristo ni ukwandika mu gitabo cyo kwa pasiteri hariya mu matorero n'amadini yego ntabwo biri ari ubukristo ubukristo nuko ugomba gusenga Imana ugakora ibyo ishaka aribwo navuze Bibiliya ivuga ngo abavuga ngo mwami sibo bazajya mu ijuru kuko ngo hazajya mu ijuru abantu bakora ibyo data wo mu ijuru ashaka amen urumva amen ndanenga cyane abantu bameze nka Ananiya na Safira bakunda ibiguzi bakunda kwaka ibiguzi ndanenga abahanuzi bajya gusengera abantu bakabaka amafaranga ndanenga abahanuzi bashyize inda zabo imbere n'abapastoru ndanenga aba bantu Imana yanjye nenge ndanenga ikintu cyitwa abashumba bamwe bitwa ngo bayoboye amatorero batagira n'icyo bamariye abakristo babo ari ukuba kubasahura gusa ni ukubonka ndanenga abo bantu sibyo ndongera nkanenga abahanuzi bigize abantu bigize abahanuzi sibyo yego birirwa bahanura ibinyoma hangaha yego kandi aba bantu bararebwa cyane yego abanyarwanda barabakurikirana cyane banyarwanda bakomeze barebwe batagira ngo tubafite ishyari nimushake nta shyari dufite ndabizi muri buntuke abapagani muri buntuke reka mbanze numve yego ngewe umuntu abantu ngiye kunenga ntabwo tuvuga amazina ndanenga umuhanuzi wifata ngiye namwisaka akazina akavuga ngo mpanure banyemere
manure nemerwe n'abantu ndakunenze wa muhanuzi we hanura iby'Imana igutumye wihanura ngo wemerwe n'abantu hanura kugira ngo wemerwe n'Imana ngo bano bafite ngo akaganza gashyushye ngo nimiswaro ngo ngubaye gukozaho gakire ndagira ngo mbanenge aba bafite imyuka mibaho ubwo mu gitonde identity y'Imana tugira ubumuntu ubu mbese miruari tube mbese tuba abantu b'Imana twere kuba abantu b'isi mwabantu umwe mureke dukorere ubwami bw'Imana ese koko ibu murumva koko iri juru ari iri hejuru muzajya ni rya kamonyi ni gasoki ndagira ngo mbabwire uwiteka kandi ngo ntabwo azaceceka ndababaye cyane mwabavuga butumwa mwe muravuga ngo hajya ngo nabwo dushyigikirana nge sinzigera nsigikira umuhanuzi w'ibinyoma sinzigera nsigikira umusambanyi sinzigera nsigikira abatubuzi ntabwo nzigera mbashyigikira nimushaka muzajye kundogesha ariko ntibizamfata banyarwanda mudukurikiye mwese mu Rwanda no hanze y'u Rwanda mwebwe mwirwa mutureba hano ku mbuga nkoranyambaga mucencure murebe ko ibyo umuntu avuga ko ari ukuri kuko ijambo ngo ukuri niko kuzakubatura umuntu naza kubwira kuva mu byaha akakubwira ngo reka ubusambanyi reka iki kintu nikibi uzamwemera uwo muntu kabone niyo wavuga ngo akoreshwa n'imyuka mibi satani yakubwira kwihana ibya cyangwa yakubwira ngo komeza ukore nta kibazo kibirimo sibyo ubwo ndimo ndabwirana ba bandi bo hanze bagenda bavuga ibyabo nimukizwe neza nimukizwe mwabahanuzi mwe mukizwe mwabashumba mwe b'amatorero mukizwe banyarwanda muze dukizwe twongere twubaha Imana twongere duhindukirira Uwiteka reka mbanura ukuntu Uwiteka avuze nimushake Uwiteka bigishoboka kabonwa igihe kigiye kugera mu mushake mu mubure umva ndongera ndanenga gende mu mwanya wo kunenga unenga ndi kunenga ndanenga cyane abakristu bigize abafana b'abahanuzi ntabwo bagifana ijambo ry'Imana ntabwo bagikurikira ijambo ry'Imana ahubwo muri gufana abahanuzi babahanurira ibinyoma byabo bari gufana ikinyoma aba niba nawe uri muri bo ndakubwira unyumve neza okoma ngo ngenda kwikunira ngo bakuvuga nabi ariko turakuvuga nabi gute uratwara umugabo w'abandi warangiza ngo uri umuhanuzi ukomeye uratuka abantu kuri hano kuri kamera uri kuvuga abantu uze uvuga amagambo ngo ubuze ubusambanye ni urangiza ngo abantu ntibazakuvaho batakuvaho amajipo wirirwamo n'abakurikira bameze nkabo nta soni umurimo we ni icyo ngicyo Imana yagutumye ni Imana yaguhamagari Imana irambiwe ibinyoma byawe atukisha izina ry'Uwiteka hajya ngo ndababaye ni Imana irababaye ibi bintu byari bikwiye ariko mana yanjye mana twari dukwiye gukora iba yakabaye nk'inama inama igaterana kuko birababaje cyane kubona umuvugabutumwa yifata agakina prank ngo kugira ngo abantu bamwemere yifata ngo kugira ngo abantu avugwe cyane yifata agakinga yambaye ubusa ibi ni ibiki abazimu bashye ibi ni ibiki Imana ije ku mashusho media kandi mugiye kubona amacano y'abantu benshi bari bakomeye bari bazwi nk'abahanuzi ariko araba ibinyoma ayo macano ni Imana ije kurimbura Imana ije gusenya ayo macano hari abantu mugiye gushaka bigize abahanuzi ahangaha ku mashusho media mubabure muyoberwe naho bagiye kuko mbonye Imana ibafata bamwe bagiye guhura n'impanuka niko Uwiteka avuze abandi bagiye gupfa
bitewe n'ibinyoma birwa bashyira mu banyarwanda babatera ubwoba babeshya bavuga ngo Imana iravuze itavuze abo bantu Imana iravuze ngo irabaziye yego nge ndimo ndahanura hanura komeza uhanura ndimo ndahanura Imana irambwiye ngo nimushake muhindukire mwabahanuzi mwe mwigize abahanuzi nimushake muhindukire uwiteka ngo kuko iki nicyo gihe cyo kugira ngo uhindukire uwiteka nawe agutegeye amaboko ariko niwanga guhindukira nawe ugiye mu bandi Imana igiye kukujugunya inyuma nta nubwo uzigera wibukwa sibyo Imana irambwiye ngo muhindukire mushaka uwiteka mugishoboka kabonwa ndabwira abahanuzi ndabwira abashumba bashumbye amatorero ndabwira abapasiteri ndabwira abadiyakoni n'abaririmbyi iki nicyo gihe cyo kugira ngo dukorere Imana niko uwiteka avuze iki nicyo gihe abahanuzi b'ukuri mwihishe mu myobo ngo nimuhishuke mwongere muze ngo kuko ari cyo gihe cyo guhanura iki nicyo gihe cyo kubwiza abantu ukuri iki nicyo gihe cyo guhamagara Imana iki nicyo gihe cyo kuyishakana umwete niko uwiteka avuganye na Otarabone kire dotai Uwiteka aravuze ngo iki nicyo gihe cyo kugira ngo mupfukame mwongere muyisaba imbabazi kandi ngo mwongere muyiyoboze inzira niko Uwiteka avuganye na Imana ishimwe uracyahanura ndumva nshoshe kananjye mpanure mu izina rya Yesu Imana iri kuvugana nanjye amagambo iri kuvugana nanjye amagambo ngo igihe cy'umuntu wihamagaye kirarangiye igihe cy'umuntu wihamagaye kirarangiye intebe y'umuntu wihamagaye irarangiye irubitswe intebe y'umuntu wihamagaye irubitswe intebe y'umuntu wihamagaye irubitswe amezi makeya mugiye kubona ibimenyetso intebe y'umuntu wihamagaye hano kuri YouTube irubitswe intebe y'umuntu wihamagaye mu matorero n'amadini irubitswe intebe y'umuntu wihamagaye mu ijambo ry'Imana irubitswe igihe kiraje kandi vuba ibi ngibi murabibona ejo mu gitondo murabibona vuba Imana ije kugaragaza umuntu wasenze by'ukuri Imana ije kugaragaza umuntu wasenze by'ukuri kanje ku ruhande rw'abantu bahamagawe n'Imana umuntu wese uzi ko yahamagawe n'Imana igihe kirageze ibi ninshaka mbizire igihe kirageze ngo akorere Imana by'ukuri Bibiliya ivuga iki iravuga ngo nicyo gituma muzavoma mu mariba y'ibyishimo igihe kirageze ngo wewe wahamagawe n'Imana uvome ku isoko mu mariba y'ibyishimo haleluya haleluya kubera ko baguhize keshi yewe wajya gutera imbere bakakuroga ugasubira hasi yewe wajya gutera wajya kuzamuka abanyamashyari bakazamuka ariko igihe kirageze ngo uzamuke kuko wahamagawe n'Imana zamuka mu izina rya Yesu igihe cy'abanyamuhamagaro kirageze igihe cy'umuntu Imana yafashe ukuboko kirageze ndimo ndakumva Jesu ntabwo nje gutwika ntabwo ndi gutwika imbere yawe ndimo ndumva nzamutse nanjye mumbona kuri social media ndagushimiye ko ngiye kuvoma nanjye Imana ishimwe cyane turakumva data nagira ngo mbabwire Imana yari yarahaye abihise nabihamagaye mu izina ryo gukorera Imana Imana ya umubyizi mwahaga Imana igihe cyanyu kirarangiye hagiye gukora abanyamuhamagaro hagiye gukora abantu Imana yanditse mu gitabo cy'ubugingo abantu banditswe mu gitabo cy'ubugingo rero igihe cyanyu kirarangiye ndabihanuye mugiye kubona abantu bapfa hari abahanuzi batekaga imitwe bagiye gupfa yes hari abapasitori bategaga imitwe bagiye gupfa hari abagiye kurwara amastroke hari abagiye kurwara indwara za erectile dysfunction hari abagiye kurwara indwara z'imitima
kuko imana yarababuriye keshi basanga mu mayerekwa murabyanga reka manura uko nategetswe niko bibiri yivuga hari abantu babakozi b'imana bajya mu bapfumu igihe cyanyu kirarangiye nk'abandi mwitwaga abahanuzi mukajya mu bapfumu mukajya gucisha imbaraga igihe cyanyu kirarangiye mwebwe mwaba pastor umwe mujye mu mbaraga zikuzimu rero bane kirarangiye uwiteka ukabura umukozi w'imana ukaba waravugiye imana imana yagusanze keshi igusanga mu mayerekwa ya nijoro irakubwira ngo garukiraho urabyanga ariko igihe cyageze imana igiye kubateza uburwayi mwebwe mugiye kujya mukora impanuka zidasanzwe kubera ko imana ihaza agasuzuguro kanyu ihaze kwidegembya mu murimo w'imana mwidegembya mwerekana ko ari mwe muzi imana yemwe mufite n'ababakurikira impamvu imana igiye kubikora ni uko mufite audience ibakurikira iri hejuru mwigize mwese imana yarabihanganiye ibaha amatitiri akomeye pe mukoresha izo mbaraga z'igipfumu irabyihanganira mukoresha imbaraga z'ikuzimu irabyihanganira mukindura ubwoko bw'imana mwagerageje kuzimya abantu bavuga ukuri murabazimya muzimya abana b'imana ariko amarira y'abana b'imana amarira y'abana ageze imbere y'imana amarira y'abavugabutumwa bazima ageze imbere y'imana imana irababaye eletanganista labonians amarira y'abantu mwishe mukabica mukabicisha mukabicisha ururimi rwanyu mukabavuga mukabashyiraho ibyaha batayakoze kandi ifite agahinda abo mwarogesheje ngo batazazamuka ngo babarute abo mwicishije bagapfa mu buryo bw'umubiri imana irashe kandi ntabwo izongera tarabonekire imana yabahaye amahirwe yo kwihana murabyanga ibaha amahirwe yo kugaruka murabyanga ariko urupfu ruraje wa mupasiteri we urupfu rurakuzuye wamuvuga butumwa urupfu rurakuzuye wamuhanuzi we imana irakuburira kenshi ukabwira abantu ngo mubazabure ubwenge ndakumva mana igihe imana ije kubarana nawe ibyo wakoreye imana igiye kubishyira ku mugaragaro wa musambanyi we w'umuhanuzi ubikorera mu bwinshi ukavuga ngo abadiyasipora batakubaho uwiteka noneho ibyo wabonye kari agatonyanga uwiteka azanye noneho indwara ikomeye ku buzima bwawe ugiye kujoga inyo ndimo ndakumvaje ugiye kujoga inyo ugiye kujoga inyo hari abagukunda benshi ariko ugiye kujoga inyo igihe wabeshye abana b'imana igihe wiciye abahanuzi ukajya mu bakozi bagiye gucisha imbaraga muri uganda wagiye gucisha imbaraga muri uganda yemwe uteza abantu urakoze kumbwira ibindi papa wasenye ingo nyinshi z'abana b'imana ubateza umwuka wawe wakuye uganda usenye ingo utandukanya abantu ariko Uwiteka avuganye nanjye muri aka kanya aravuze ngo igihe cyawe kirarangiye igihe cyawe kirarangiye kubera ko Uwiteka ahagurutse mu ntebe yayo imana iravuze ngo ni imana ivuga bikaba yategeka bigakomeye muri aka kanya imana irivuze ije ku buzima bw'abanyarwanda kuko ntabwo ububyutsi imana ishaka gutangiza mu rwanda ishaka gushyira mu rwanda ntabwo ishaka ko abanyabyaha bazabubonaho iyaba mwabimenyaga mwahindukira iyaba wabimenyaga wagakira imana Uwiteka afite imbabazi igihugu cy'u rwanda Uwiteka afite imbabazi abapasitoro bari bashaka kwamamara bakoresha ibitangaza bakabeshya ngo bagurutse ibirema
bakabeshya bakabeshya kandi bakuye imbaraga mu bapfu igihe cyangwa witeka yari yarabahaye kirarangiye witekaje kubarana namwe witekaje kubarana namwe kandi ibintu ntabwo biri burenze igihe witeka araje aje kubigaragaza kandi vuba ndabona imva nyinshi ibitungo by'abantu benshi ari kuwiteka arakuburira muri aka kanya ngo wongere ugarukire uwiteka enele tangone kita sebone yase nini kita yangone mine kita mwajimije kita ngone sita mwajimije igicaniro cy'uwiteka cyarazimye imana iri kurira imana irababaye igicaniro cy'uwiteka mwarakijimije ele tangone sita ari kuwiteka araje ngo ahagarare kuri icyo gicaniro kubera ko imana ikumbuye umuhumuro mwiza w'amasengesho y'abanyarwanda ikumbuye umuhumuro w'amasengesho w'abakiranutsi kuwiteka araje nonaha ele tangone taste boreyase ntabwo aracegeka kandi uwiteka aje kugirira neza abantu bamunambyeho kandi uwiteka aje gucira inzira iki gihugu cy'u Rwanda mureba kigiye muravuga ngo ni cyiza imana igiye guhindura u Rwanda igihugu cyo kwifuzwa imana ishimwe igiye guhindura imihanda igerekeranye mu kirere mugiye kuyibona mugiye kubona imihanda igerekeranye imana izanye iterambere rirenze mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko abantu bifuza amerika niko abantu bazajya bifuza igihugu cy'u Rwanda kuko imana itanze eletandomo ikimara gucisha umweyo muri abo bantu imana ije eletangone nakitange neza bo iretangone nekitaste kitalaboneyansi iyo uwiteka abivuganye nanjye aya magambo aravuze ngo aje kubaka ibikorwa remezo mu gihugu cy'u Rwanda kubera ko hari abantu banihira uwiteka hari abantu imana yabwiye amasezerano hari abantu imana yabwiye ko izabatuza muri iki gihugu kandi banezerewe witeka rero araje muri iki gihugu kandi hari icyo tangone mone abakozi bose bagiye witeka ari yiziye kandi aje kurema ibifatika mu nzahare hari inzahare z'abamama hari inzahare z'abapapa hari inzahare witeka aje kumva umuniho w'inzahare kubera ko zazahaye igihe kinini kubera ko bazoherereje ibyo bagombaga gutabarwa bikaribwa n'abapfapfa bikaribwa n'abatarakwiye kubirya witeka rero aje gukora ibikomeye ku bwoko bw'imana turagushimiye uwiteka imana nyiringabo sengeye umugaragu wawe uvuye imbere yawe nyemerera imbaraga n'amavuta bimubeho kandi imbaraga n'amavuta bibe ku gihugu cyacu cy'u Rwanda n'abagiye gukurikira ubuhanuzi bugire aho bukura abapagani bugire n'aho bubashyitsa mu gakiza k'Imana turagushimiye ko uhaye umugisha abanyarwanda ugaha umugisha ubuyobozi bwacu bw'igihugu kandi dushimiye iri terambere ushyize mu gihugu cyacu tugushimiye ko igihugu cyacu kigiye kwifuzwa n'abanyamahanga kuri iyo ngiyo ndetse n'abahafi turagushimiye mwami imana komeza kubana natwe imbaraga n'amavuta bitubeho ibihe byose mu izina rya Yesu Kristo amen hanyuma reka mbashimire cyane bene data mbasabira umugisha kandi dushimire n'imana itugira icyizere muri uyu mwanya ikagira ikivugana natwe ku banyarwanda reka tuvuge ngo mugire umugisha mwinshi utagabanije kandi muhorane amahoro y'imana hanyuma abantu bashobora gukurikirana Ferdinand TV show abayezu TV bugingo TV 1 hanyuma kandi banadusengere kuko ntabwo tworohewe kuko niba turimo tuvuga imana tugahagurukirwa guterwa ubwoba tugahagurukirwa kubwirwa ko twa ari ibyadukorwaho hari uwambwiye ko ngo jyewe ngo ndi umunyagisaka ngo ariko ngo agiye guhaguruka ngo kugira ngo arebe ko ngo
ngo yakoranga ibishoboka byose ngo ubundi ngo tugahangana ibintu agiye gukora sinzi ibyo aribyo niba ari ukujya kundaguriza niba ari ukujya Kenya niba ari buge Nigeria niba ari bugire gute ntabwo mbizi ikintu nk'ibi ngibi mba mbivugiye ejo nejo bundi ndamutse ngize icyomba hari abasubira mu kiganiro bakabyumva buriya mwene muntu yagize ubugome ku rugero udashobora wowe ushobora kubikinisha ko kuvuga gutya nta kintu ari bukore inyamara ariko icyo gukora ko kwa gifite ntabwo turi abamarayika turi abantu twarogwa tukarogeka amahembe bayaduteza imana ikayadukiza twayatejwe mu minsi ishize nagize iyerekwa mbona abantu bageze kuri batatu banyoherereza inzoka inzoka iraza ya nzoka ije iranyurira itangira kunzenguruka ariko itangiye kunzenguruka yinjiye mu mubiri itangira kunzenguruka mu myenda ariko ya nzoka ntangira gukuramo imyenda ntangira kugira gute ya nzoka uburyo yajemo yanazananye n'ibintu ibitero by'intozi mwisi y'umwuka umuntu uzi neza iby'amaherekwa nayobewe nibajije impamvu y'ibyo bintu kandi nabonaga ndimo ndazira ukuri nimo nabonaga abantu batatu baririmba bagira bati tuzataha tuzataha igihe nikigera tuzataha ariko abandi mbona barahagurutse bahagurutse ngize ngo ndashyigikira ibyo bintu mvuga ngo nibyo banyoherereza iyo nzoka hanyuma rero ibyo byose nabonye nkuramo umwenda wo hejuru ariko numva ibintu bikomeje kumvanga ku buryo nabonaga nibikomeza n'uwo hasi ndi bukuremo bivuze ngo rero ibi bintu mwisi y'umwuka narabibonye ko ari umuntu ari imbaraga satana ashobora kundekurira zishobora no kuneza ibisazi kuko nawe urabyumva rero gye nk'ibi mba mbivugiye kuri kamera niba umuntu yifata agahiga akavuga ati ndaje nkwereka hari icyo nje gukora ntabwo ari igitangaza gusa simfite ubwoba kuko Uwiteka ari kumwe nanjye ariko mba mbivuze ngo ejo ningira n'icyoma ubu ndaje nkora ikiganiro nishinganishe oya cyane ndaje nkora ikiganiro nishinganishe ejo ndamutse ngize ikintu mba n'umuryango wanjye leta izabizi ngo uyu muntu uyu muntu uyu nguyu ni iki ngiki azize ugira amahoro reka dusenge murakoze cyane nyakubahwa imana dushimiye imbaraga mvajuru zabanye natwe muri iki kiganiro mwitangira no mwisoza urakoze mu izina rya Kristo Yesu wabwa icyubahiro amen, amen.